avuga ko Rayon Sports irimo irakora deal na kompanyi y'ubwikorezi bwo mu kirere ndetse n'ingendo ya Rwandair. Fly the dreams of Africa. Barimo barakora deal y'uko Rwandair yaba nayo ikaba sponsor w'ikipe ya Rayon Sports. Yo sponsorship irashoboka cyane se zitaha. Kuri igihe cyose Rayon Sports yasoka yazagisoka na Rwandair murumva no gusoka byaborohera cyane bwa buryo bw'amatike n'ibindi ariko Rwandair ikabaha miliyoni 600,000 zose ku mwaka. President wa Vita Club bamupropose Ruvumbu avuga yego. Barabizi neza ko Federation Pire w'amaguru mu Rwanda yamuhagaritse ameza atandatu adakina. Abantu nabonaga bavuga mu buryo rwose badasobanukiye bavuga ngo muri Congo ho yakina. Oya ntabwo yakina kubera ko yahanwe ndetse kipi muharirize leta transfer window yararangiye. Umukinnyi byorohera kugenda mbere na mbere guhita abone kipa gakina. Inshuti za Lorenzo Mfomura ho neza ndizera komeza neza cyane kabisa ewana nongeye kubakumbura ndabaharaye muri iminsi ndabaharaye cyane ariko n'urukundo mbafitiye ni rwinshi n'inkurwo namwe mu ngirira nyine ngahuriro ni mutera gatemba abwira amakuru imikino uri mu Rwanda uri hanze y'u Rwanda ugomba kumva ikinyarwanda gusa nta kintu usabwa kugira ngo uryoherwe n'ibiganiro bya Lorenzo Mfo byibanda ku mikino ariko n'utundi tuntu two ku ruhande duke cyane nyine ariko ukenjoying ukaryoherwa cyane. Reka rero nkubwire mbazaniye amakuru agenda gute. Ekipe ya Rayon Sports ni wikunda tera gatebe nibunakunda andi makipe atari Rayon Sports tera gatebe kongiye kwabwira amakuru aremereye cyane iminota mike cyane ndihuta uyu munsi ntabwo ntinda mu bintu. Rayon Sports ifite imishinga ya sezo itaha 2024/2025 kandi script yanditse neza cyane ikintu giye kuba kuri Rayon Sports ni cyiza cyane kubera ko ntabwo yigeze ikibona mu mibereho yayo yose mateka yayo ikisabwa ni kimwe no gukora ku buryo isezo igenda neza gusa afite yo kurwa ba Rayon Sports babahaga amafaranga atari menshi cyane mu byukuri ibaze yikubye nk'inshuro 10 byagenda gute ese ba Rayon Sports iramutse ifite miliyari imwe na miliyoni 500 zivuye mu bafatanye bikorwa gusa zitavuye muri stade zitavuye mu bafana ibyo bintu byayimeze gute Rayon Sports yabiri ku ruhe rwego iyo mishinga irahari kandi kizere ni cyose biraza gukunda biraza kugenda gute ndaza kubikubwira hanyuma kandi ku munsi wejo nanditse kuri social media zanjye mbwira abantu ko witweretse nzinga Ruvumbu nyuma yaho avuye mu Rwanda akajya muri Congo agaca igoma kageri Kinshasa akakirwa na minister muri cabinet ushinzwe ibikorwa bya sport muri Congo yitwa Kabulo Mwana Kabulo hari ibintu yavuze by'ibinyoma ageze hariya Ruvumbu turamuzi twabanye nawe nk'abanyamakuru turamuzi abafana ba Rayon Sports muramuzi muhura nawe kenshi niba hari niwigeze umuryo urwara murabizi yavuze ibinyoma cyane ageze ara muri Congo birasa nk'aho hariyo movement agiye gutangira akorana na guverinoma ya Congo avugana n'abategetsi bahariya muri Congo birasa nk'aho agiye gucuruza inkuru mpimbano cyane hariya nyine ubwo yamaze kuhagera arimo arashooting ama interviews arimo aratangaza ibintu byinshi tuzi neza ko ari ibinyoma ni nayo mpamvu ku munsi w'ejo nabwiye ko yerekeje muri equipe ya AS Vita Club y'Kinshasa. Iyi ni ikipe ikomeye navuga ko ari nka ekipe ya kabiri ikomeye hari muri RDC nyuma ya Topisa Mazembe Englebert yo nyine y'urubumbashi na ushobora kwibaza impamvu nanditse ari amakuru ese uko mu bizi nsanzwe nandika amakuru atariyo aritse nzinga Ruvumbu mu byukuri akigera hari muri Congo bamupropose muri ekipe ya Topisa Mazembe igisubizo cyari oya kipe ya Moise Katumbi yahanze kumufata amproposa muri AS Vita Club iramwemera impamvu leta ya Congo irimo kubikora nk'umukinnyi wavuye mu Rwanda muri mu buryo yavuyemo nyine kubera amakosa yakoze yerekana imenyetso
bikurakwiza propagande y'abategetsi ba Kongo ishinja Rwanda ibinyoma bidafite ishingiro na ritoya byo kugira uruhare mu mvururuzo z'intambara ndetse n'ubwicanyo bera mu burasirazuba bwa Kongo mitwe myinshi yara muri Kongo ndetse n'ingabo zihuriweho z'ibihugu n'imitwe nyine of course irwanya leta y'u Rwanda hari iri hari ya nyine irimo FDLR murawuzi rwose umutwe wasize ukoze genocide muri mu Rwanda hano mu Rwanda n'umuntu rero uvuye mu Rwanda koza amakosa arimo aragerageza gukora propaganda yabo badafata nk'amakosa bakora nk'insi bo bafata nk'insinzi barimo aragerageza kumubonera akazi mbere yuko iba transfer y'umupira kumubonera akazi president wa Vita Club abamu propose Ruvumbu avuga yego barabizi neza ko Federation Pire w'amaguru mu Rwanda yamuhagaritse amezi atandatu adakina abantu nabonaga bavuga mu buryo rwose badasobanukiye bavuga ngo muri Kongo ho yakina oya ntabwo yakina kubera ko yahanwe ndetse kipi muharirize leta transfer window yararangiye umukinyi byorohera kugenda mbere na mbere guhita abone kipa gakina hari ukubona kipe nko kubona akazi hari no gukina Ruvumbu meza atandatu ari imbere n'akazi ntabwo ari gukina umukinyi yoro udafite kipe muri Mercato hivernal donc ukwezi kwa mbere abashobora kubona kipe ni isoko ryaba ryarafunze yari free agent muri icyo gihe ari kumukinyi warufite keeper registered muri federation runaka ari umukinyi niba hanunwe keretse federasi birenze kamuha donc kamwemerera gukora transfer ariko kubera ko wamuhanye nyine ntago wamuha uburenganzira bwo gukora transfer kandi ntabwo yakora transfer kubera ko TMS ni mpuzamahanga ntabwo ari y'igihugu kimwe ntabwo Congo federation yabo igomba kugira kwikora n'izindi federation yahabwa kazi yanagahawe muri Vita Club ariko ntazakina kugeza amezi atandatu arangiye cyo cyumvikane neza abandi bati Lorenzo ifoto agaragaje ni Photoshop ni photoshop nibyo iriya foto ni Photoshop kora ko ekipe ya Vita Club ntiramutangaza mu buryo official ariko niyo mpamvu ndi umunyamakuru ntabwo nkeneye kumenya makuru nyuma yuko Vita Club yatangaje nibitara yatangaza rero itarana mu tangaza kumugaragara ngwi namufotore none se Photoshop imaze iki it's okay gufata ifoto ya Photoshop ari muri jazz ya Vita Club hayigaragaza nyine nko kwanonsa transfer na menye mbere y'igihe igiye kuba niko dusanzwe tubikora rwose niko dusanzwe tubikora nibe kipe ya Arsenal yifuza Kai Havertz dufite amakuru ko yamaze bitangaza muri kwa makuru ko yamaze kumvikana ko arava muri Chelsea akajya muri Arsenal mu gihe batararekura amafoto ari official ko atangwa na Arsenal ariko tuzi ko amakipe yamaze kumvikana byarangiye igitangaza makuru cyari cyo cyose gifata ifoto kigakora Photoshop kikamwambika jezi ekipa agiye kujyamo bagatangaza umuntu wenyine udasobanukiwe n'itangazamakuru rya siporo dukora niwe wenyine ushobora gutera amabuye ngo Lorenzo ngo akoze inkuru y'igihuha ngo iriya foto ni Photoshop iriya ni foto ya foto we ari muri Rayon Sports yambitswe nyine jezi ya Vita Club kubera ko dufite amakuru ko bamaze kumwemerera kuyerekezamo bazamuhemera amafaranga menshi cyane nko kumwitura nk'umuntu batekereza ko yabakoreye akazi nabwo nzi neza niba koko ibintu yakoze yarabitumwe n'abategetsi ba Kongo cyangwa se yarabikoze nk'umurwana shyaka wa propagande y'abategetsi ba Kongo bishobora kumuva umutwe akabikora nkuko nabaruka ko barimo kubikora bitwa ba Simo Banza n'abandi bakinyi bafite inkomoko muri Kongo bose bakina hirya no hino ku isi ariko binarashoboka cyane ko maybe na message ya Patrick Muyaya yaba maybe yamugezeho bakamurobiha ko robinga abandi bakabikora ariko kiriho cyo nuko tari kintu cyiza kubona umuntu ari ku butaka bw'u Rwanda arakina mu Rwanda arimo gukwirakwiza propaganda
y'abategetsi ba Kongo ishinja urwanda ibinyoma ishinja urwanda ibyaha rudakora ntabwo of course umunyarwanda afite uburenganzira bwo kutabyishimira no kutishimira igikorwa ruvumbu yakoze iyo gikorera iwabo ariko kugikorera ku butaka bw'u Rwanda ntekereza ko mu byukuri nta muntu agomba kubyihanganira kandi mu buryo bw'umupira birabujijwe ntabwo ari byo kuko inkundura barimo n'icy'abakorera ubuvugizi maybe na propaganda bakora ntabwo biri verified ngo barebe niba koko ibyo leta ya Kongo ishinja u Rwanda niba ari byo abantu babigereranyije na kura gutera ivi n'umwango ngo ni federation ndetse na league babyumvikanye dutera ivi kubera ko hari segregation irimo kuba reka dukore iyo duhetanga iyo support mwabonye ibintu byabereye muri America abapolisi bakandagira batsikamira umuntu umwirabura apfa kirane ikintu kiba cyagaragaye bakavuga bati nka federation pira maguru mu Bwongereza the FA tutanze urenganzira Premier League bashobora kubikora abantu bati intambara y'Ukraine ko babikora bagakora iyo bagatanga iyo support hari muri hari federation bitemewe ariko hari n'izibyemera bakavuga bati twe turi convinced ko icyo Rusiya bwakoze muri Ukraine ari ugutera igihugu intambara iri unprovoked donc gushoza intambara ku kindi gihugu nta muntu uguprovotse ibyo Rusiya bwakoze ibihugu byinshi byemera ko koko Rusiya bwabikoze niba rero bari convinced ko icyo kintu bakemeranyaho bakemera ko iyo propaganda ikorwa bafite bihanye n'ubwo burenganzira ariko ku Rwanda tuyuka gushinja u Rwanda na Kongo u Rwanda ngo ruteze umutekano muke muri Kongo u Rwanda ntiruyeze rutangaza ko rwateye Kongo Uburusiya bwatangaje ko bwimvedinze Ukraine ntabwo ari ibanga u Rwanda rwiyeze rutangaza ko rwateye Kongo se oya hari intambara siri hagati y'u Rwanda na Kongo oya bivuze ngo izo nkuru ni inkuru zifatwa nk'inkuru mpimbano zigamije mu by'ukuri guhungabanya umutekano w'u Rwanda kandi n'urucabana kubera ko Kongo subwa mbere subwa kabiri ifatanya n'imitwe irwanya leta y'u Rwanda irwanya u Rwanda ihungabanya umutekano w'u Rwanda kandi imitwe irimo abasize bakoze genocide mu Rwanda urumva rero ikintu Kongo ishinja u Rwanda ni ikintu kiri unprovoked ikintu u Rwanda rutagize mu ruhare mu by'ukuri kandi giti cyeri imbuto nicyo giterwa amabuye amagara nigeze kubona ejo bundi mbona hari documentaire hari podcast ikorwa yakozwe n'umuntu runaka sinibuka donc platform akorera arimo arabaza abasesenguzi bo mu Bugande abaza ngo kuki hari abantu bo mu Bugande bakeya bakunda kugaragara bagaragaza ko batishimiye iterambere ry'u Rwanda aravuga ngo ni ibintu biri naturelle ko niba igihugu nka Uganda kitabayemo genocide kitabayemo intambara muri imyaka ya vuba igihugu kinini cyane cyera rwose gifite imitungo kamere gifite peteroli gifite imitungo kamere kabisa gifite ibintu byose kandi gishobora kuba kirusha n'ubukungu u Rwanda byo bita nyine ubukungu nyine mbumbe bw'igihugu ariko bikagaragara ku Rwanda rurimo gutera intambwe zihuse cyane ziterambere kurusha Uganda u Rwanda donc rukwihuta cyane kurusha Uganda yaravuze ngo natireroma umuturage wa Uganda udashishoza utishimira iterambere maybe ry'abandi kubona u Rwanda rurimo kubasiga cyane mu iterambere kandi mu buryo bwihuse afite impamvu mu by'ukuri yo kwanga n'u Rwanda iryo ni ishyari rero abantu benshi ushobora kubona abantu mu karere rwose batishimiye u Rwanda nyine iterambere ryihuse nk'iryo u Rwanda ririmo kugira hari abo nyine bisembura batifuza ko abandi bantu batera imbere maybe kubarusha uko bihuta mu iterambere Ruvumbu rero mu by'ukuri ekipi ya Vita Club yaramwemeye zamwakira ni question ku gira ibyo bemeranya akayisinyira ariko nakore transfer yemewe maybe nk'umukozi ashobora kuba amasezerano maremare ku buryo n'igihe amezi atandatu yarangira azakomeza kwisi ashobora kuba amezi atandatu guseho kuba arimo nk'umukozi ahembwa kugira ngo azakomeza abwire ibinyoma ko mu Rwanda hari abantu bamuhohoteye ko mu Rwanda rwamufashe nabi kuva gukorera kimenyetso nyamara turabizi neza ko
nta numuntu wigeze umuryo urwara yagiye neza agira wabo neza nta muntu wigeze umuryo urwara ariko urumva kuko nareba akabona imbere hari akanyenyeri leta ya Kongo ishora ku murobinga kavuga ibintu bamudixe bakamuha amafaranga nyine nk'umuntu uvuye mu Rwanda kuko niba amazi iminsi akira mu Rwanda birashoboka ku manipulating abanye Kongo donc kubabwira inkuru mpimbano yahimbye nta muntu waza kumuvuguruza nta muntu waza kumubwira ngo ibyo uvuga sibyo kuko we yabaye mu Rwanda maybe ibyo ntibahabaye ariko ibyo ntekereza ko ntacyo bizahungabanya ku mupira w'u Rwanda ntacyo bizahungabanya kuri equipe ya Rayon Sports ifite abakinnyi beza arimo iratsinda imikino adahari byongeye kandi ifite ubushobozi bwo kwagerageza muri sezi kabona nk'igikombe cy'amahoro n'umwanya mwiza maybe nk'uwa kabiri muri championnat ikaba yakwitwara neza sezi taha ibyo navuze by'amafaranga rero ni biki Skol uruganda rufasha donc rutere inkunga Rayon Sports sini inkunga rufitanye imikoranire nka Rayon na Rayon Sports nka sponsor official sponsor wa equipe Skol yabahaye ikibuga cy'imyitozo Skol ibaha ibintu byose rabambika n'ibindi byose ariko ari sanswe baha amafaranga buri mwaka agera muri miliyoni 300 barimo barateganya kuzamura ayo mafaranga izo fans bashora muri equipe ya Rayon Sports ku buryo zagera nko muri miliyoni 600,000 urumva no gukuba kabiri Skol kuva kuri miliyoni 300 ku mwaka bakageza kuri miliyoni 600,000 ku mwaka no gukuba kabiri ni ikintu cyabagikomeye nka main sponsor byo nyine gufata miliyoni 300 kazongera muri Rayon Sports isanzwe yitwara neza gutya ni nyongera nziza harabandi rero dufite amakuru rwose ari very very exclusive avuga ko Rayon Sports irimo irakora deal na kompanyi y'ubwikorezi bwo mu kirere ndetse n'ingendo ya Rwandair fly the dreams of Africa barimo barakora deal y'uko Rwandair yaba nayo ikaba sponsor w'ikipe ya Rayon Sports iyo sponsorship irashoboka cyane se zitaha kuri igihe cyose Rayon Sports ya soka yaza gisoka na Rwandair murumva no gusoka byaborohera cyane bwa buryo bw'amatike n'ibindi ariko Rwandair ikabaha miliyoni 600,000 zose ku mwaka miliyoni 600,000 kuri Rwandair murumva ari menshi kuri Rayon Sports no kuri equipe yose mu Rwanda ndetse no mu karere n'amafaranga menshi ariko kuri Rwandair se kuri Rwandair miliyoni 600,000 se kwa nimwe muri kompanyi zikomeye cyane kandi zikize muri Afrika zifite ama Airbuses meza cyane amwe mu meza muri Afrika kandi Rwanda ifite destinations nyinshi cyane imwe muri kompanyi zo muri Afrika vurema ziteye imbere kandi izinjiza amafaranga menshi uteranyije ayo mafaranga udatekereje ko Chop Life yakongera amafaranga utiri ubara mwenda amafaranga maybe ya Canary Plus utiri ubara ko n'abandi benshi bafatanya na Rayon Sports akarere ka Nyanza n'abandi bakongera amafaranga Skol gusa na Rwandair bazageza muri miliyari imwe na miliyoni 200 miliyari imwe na miliyoni 200 z'amafaranga y'u Rwanda wakongeraho abandi Rayon Sports ntizajya munsi ya miliyari imwe na miliyoni 500 z'amafaranga y'u Rwanda Rayon Sports ni ikipe ya mbere ifite abakunzi benshi hano mu Rwanda ibyo it's a no brainer fact ni ibintu utakwirwa ushidikanyaho umuntu wese ukurikirana umupira arabizi aho ngaho muri karitsiye utuye fata abantu batanu ubaze ngo hagati ya APR na Rayon Sports ukunda iki ushobora kubona babiri ba APR na batatu ba Rayon Sports APR nayo irakunzwe cyane mu by'ukuri ariko still ndi convinced amasample tugenda dukora sondage n'ibindi byose njye nacyari convinced ko APR taratambuka kuri Rayon Sports makunzi ntabwo ntekereza ko ari ibintu bigiye kuba APR fisa ariko nayo ntimwibyumve nabe kuko namwe mfite abakunzi benshi ni benshi cyane muri miliyoni wenda 14 zituye u Rwanda z'abanyarwanda niba badatuye mu Rwanda z'abanyarwanda dufashe wenda bashobora kuvuga ekipe bakunda ngo wenda tuvanye mageze mu zabukuru cyane tugavanamo n'impinja tubonye wenda urugero miliyoni 10 tugasanga miliyoni 6 zikunda Rayon Sports miliyoni 4 zikunda APR still Rayon Sports nayo ifite abakunzi benshi cyane
kandi kubwitabire muri stade ubona ko barapezanya kabisa na APRFC irarebwa cyane irakurikirwa cyane no kuri social media turebye nko kuri Twitter ku rubuga rwa Twitter urabona ko difference atari nini kuri Twitter Rayon Sport ni ibintu byoroshye kubireba kabisa kuri Twitter Rayon Sport ifite followers 1,153 nabandi barengaho gatonya 1,153 APRFC ifite aba followers 1,500 urumva bose bari mu 1,000 nta irageza muri desa kubera ko wenda social media ntibiratera imbere cyane mu Rwanda kuburyo bakunze bose bamakipe bamenya kujya kuri Twitter ngo bajye gufollowing ariko no mubajijutse bakoresheje social media nabwo akoramo sampling urasanga nyine Rayon Sport imbere ya APR ariko si cyane nta ntera ya danjirimo birumvikana ko rero niba Rayon Sport ishobora kuzatangira sezo ivuga ngo mbere yuko nishyuza abafana kuri stade mbere yuko bakanda kanyenyeri mbere yuko nshaka abandi bafite ibikorwa bari ku ruhande nka za Canal Plus na Chop Life bari minoritaire donc batanga amafaranga atari menshi cyane mfite miliyoni 120 zo muri Skol ndetse na Rwandair no mfite miliyari na miliyoni 200 zo muri Skol na Rwandair gusa Rayon Sport yagura umukinnyi wa miliyoni nyinshi cyane ikiza kirimo nuko Rayon Sport yo wowe n'abantu batayinyunyuza ntabwo ndi convinced ko retired ari umuyobozi mwiza w'indi bere Rayon Sport kurusha nabandi wenda bashoboka ko nawe hari ibyo ntemeranya nawe hari ibyo munenga byinshi ariko nibura tuzi neza ko ku kintu kitwa gestion y'umutungo Rayon Sport ntiyibwa Rayon Sport ntihomba nawe rero aremera ko yabitwemereye ko muri press conference imweheruka avuga ko abizi neza ko akeneye umuntu umwunganira bya kinyamupira wamufasha kuyobora iby'umupira w'amaguru wakayobora umuryango wa Rayon Sport ndetse niyo accountability igakomeza igasugira muri Rayon Sport nukongera ayo mafaranga kwa Skol ni sub condition donc sous condition ko Rayon Sport igumana Jean Fidèle nka president wayo muri manda izakurikira voilà ari mu mwaka wa nyuma nyine muri manda ye ibyo rero na makuru meza aryoshye kuri equipe ya Rayon Sport musuniki sezo irangire muri nyuma ya equipe yanyu murebe cyo sezo itahizazana ndimo ndareba imbere there is light at the end of the tunnel hara hakurya vrema hari urumuri ruvumbu rero kwa yagiye ba Rayon Sport iteka ryose yagira abakinnyi beza bakagenda bakalebu baragiye ndavuga bavuba ogera yaragiye abakinnyi benshi ba Rayon Sport beza baragenda bara reka mashimire kandi mbifurize ukomeza kugubwa neza cyane mukomeza mukore subscribe kuri Lorenzo Info tukomeza tubane neza cyane izindi video ziri imbere ndaza kuganiramo n'amakuru muri equipe ya APRFC ndacyayegeranya si menshi ariko harahari ubone mukomeza mugubwe neza cyane ndabakunda cyane nitwa Lorenzo Christian musanga mfura bye bye.